twatwinjiye mu studio za radio umwe muri kumwe nanjye François mutuye mu nkuko bisanzwe nkaba mfite n'umutumirwa ariwe Jack Barack. Jack Barack mwamutwumva mu studio za radio umwe kugira ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe musuhuze abanyarwanda bose muri rusange. Murakoze bwana François kuntumira nanone mu kiganiro kuri radio yanyu. Ndabashimira cyane ku buryo mwitanga kugira ngo abaturage bari muri karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika makuru abagereho kandi bamenye uko isiteye n'ibiri kubagwaho, kandi ndashimira n'abari buze kudukurikira muri ikiganiro n'abari buze gukora za commentaire cyangwa se bari buze kwintervena muri ikiganiro. Murakoze bwana François, ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane bwana Barack Jack Barack. Banyarwanda, banyarwandakazi, uyu munsi tukaba twabateguriye ingingo zigera kuri eshatu, kandi izo ngingo mu by'ukuri zikaba zifite aho zigenda zihurira. Ingingo ya mbere turi buze kureba ku masezerano yasinywe i Kinshasa, aho leta ya Congo yasinyanye amasezerano n'umuryango w'uburasirazuba bwa Afurika EAC. Amasezerano akaba atanga uburenganzira ku ngabo zo mu karere gutangiza ibikorwa bya gisirikare mu guhashya uriya mutwe wa M23. Mu by'ukuri tuzi ko ari RDF ya Kagame iri hariya, bakaba barigaruriye uriya mujyi wa Bunagana uherereye ku mupaka wa Congo n'Ubugande. Bakaba bahamaze hafi amezi agera kuri abiri atatu. Ariko mu by'ukuri tukaba tubona ko ibintu birimo bigenda noneho bifata umurongo, kuko hari imishyikirano cyangwa ingendo za hato na hato twakomeje kugenda tubona z'abakuru bo mu karere bakomeza kurebera hamwe uburyo bashobora kuzana umutekano mu burasirazuba bwa Congo. Ariko noneho tukaba tubona ko birangiye noneho amasezerano bayasinyiye i Kinshasa, aho ingabo zo mu muryango w'ubumwe bwa Afurika y'Iburasirazuba bemerewe bahawe uburenganzira bwo gutangiza ibikorwa bya gisirikare mu kurwanya uriya mutwe wa RDF wise M23. Ariko muri gahunda hakaba harimo n'indi mitwe yindi nayo iteza umutekano muke mu karere, ariko cyane cyane iyo tubona akaba ari M23 ya Kagame. Turi buze kureba ku ngingo ya kabiri. Yolanda Macron, umuvugizi wa leta y'u Rwanda, wa guverinoma y'u Rwanda, aho yarize rwose akikubita hasi akikunenga atasa imigeri ati HCR rwose iraturenganya. Se byagenze gute? HCR yaba yaramenyesheje igihugu cy'Ubwongereza ko kohereza impunzi mu gihugu cy'u Rwanda azaba byaba ari ukuzirenganya, byaba ari ukuziroha mu cyobo, kubera ko ngo bafite amakuru y'uko mu Rwanda bica uburenganzira bwa muntu, aho ngo nta muntu ushobora kugira icyo avuga, abantu bicwa, abantu baburirwa irengero, abantu bafungwa bazira ibitekerezo byabo. Aho banatanze urugero ko hari impunzi 13 zishwe za kiziba ubwo zari zirimo zisaba ngo zitahe iwabo muri Congo. Koko tubyibukiranyije, turabizi ko barashwe ku manywa y'ihangu agafamo 13, abandi benshi bagafatwa bagafungwa, abandi bakaburirwa irengero mu gihe basabaga uburenganzira bwo gutaha iwabo. Iki kaba aricyo kintu HCR yabwiye Ubwongereza ati mutazakora iryo kosa, kohereza abantu basaba ubuhungiro mu Bwongereza mu gihugu cy'u Rwanda, kuko hariya nta burenganzira bwa muntu buhaba, n'igihugu kiyoboje rubanda inkota, kandi no kwica barica, gufunga barafunga, kandi utirengagije n'ikibazo cy'ubukene gihari. Kuvana umuntu mu Bwongereza ukamujyana mu Rwanda, urabizi ubuzima bwo mu Rwanda n'abanyarwanda ubwabo bafite ikibazo cy'inzara, bafite ikibazo cy'ubukene, kujya kwakira izindi mpunzi nuko ari ubucuruzi nyine nkuko twabiganiriye mu bihe byashize. Ubwo turibuze kubireba nabyo icyateye Macron Yolanda rwose kwifatira ku gahanga HCR avuga ko irimo kubarenganya. Turibuze kurangiza ku ngingo yo muri Benin, aho igihugu cy'u Rwanda mu ibanga rikomeye kigiye kohereza ingabo
muri cya gikorwa cyo kurwanya umutwe w'iterabwoba ICC. Turabizi ko muri bice byo muri za Benin na za Mali muri buriya butayu hari ikibazo cy'ibyihebe cy'abateroriste. Igihugu cy'u Rwanda kikaba cyarasinyanye amasezerano n'igihugu cya Benin mu buryo bw'ibanga. U Rwanda rukaba rugiye koherezayo ingabo ngo bitarenze uko kwezi kwa cyenda gushira. Turibuze kubaza umutumirwa wacu kubera ko dukeka ko rwose abifiteho amakuru, kubera ko ibibera mu karere muri géopolitique abikurikirana cyane kandi ari muri pozisiyo nziza zo kuba yagira ikintu abwira Abanyarwanda kugira ngo hatazagira igitungurana. None Bwana Jacques Barack, nagira ngo rwose utangire ku iki kibazo, aho twabonye abahagarariye ibihugu byabo i Kinshasa by'umuryango wa EAC, ibyo umuryango w'uburasirazuba bwa Afurika, Congo ibasinyisha amasezerano abaha uburenganzira gutangiza ibikorwa bya gisirikare kujya gutangira kurwanya iriya M23 yabahuje uduce tumwe na tumwe twa Rutshuru, aho bafite n'uriya mupaka wa Bunagana n'utundi duce twegereye ku ishyamba. Bakaba bahawe uburenganzira bwo gutangiza ibikorwa bya gisirikare, bivuga ko noneho ibintu bigiye kugira umurongo, ibyo abantu bari bategereje ari byo bigiye gutangira kuba. Nkeka ko ari inkuru ukurikirana cyane. Ni iki mwabibwira Abanyarwanda, Bwana Jacques Barack? Murakoze Bwana François. Ubundi hashize imyaka myinshi cyane, hamaze imyaka myinshi cyane kari akarere karimo intambara, intambara zifite motivation nyinshi cyane. Bamwe bakavuga yuko ari kubera yuko hari Abakongomani bamwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda batari integre muri sosiyete cyangwa se batemewe kwegerezanuza droits zabo mu gihugu cyabo. Hakaba n'indi raison bavuga yuko hari ibihugu bimwe na bimwe bikeneye amabuye y'agaciro ari muri Congo bakoresha u Rwanda kugira ngo bayagereho. Rero ibyo byose bikaba ari ibibazo abenshi b'abaturage bakunze kwibaza motivasiyo z'iriya ntambara, kubera ko kuva Paul Kagame yagera ku butegetsi kara karere ntikongeye kugira amahoro, akibaza ati se ngo kubera iki mbere bitabagaho, ubu ngubu bikaba ariho biriho kuva Paul Kagame yafata ubutegetsi. Rero intambara, habaye intambara nyinshi cyane, ntabwo nshatse kubishyira kuri timeline, donc byaba un peu compliqué, ariko hari za moment hari igihe muri kara karere habaye za fazi nyinshi cyane ziriya ntambara. Iriya ntambara ikaba yaratangiye kuva ingoma ya Perezida Habyarimana ivaho, kuva ntuza assassinat ya Perezida Habyarimana na Perezida w'u Burundi. Rero Congo ntigeze yongera kugira amahoro, ariko curieusement pouvoir iri mu Rwanda ihora itubwira ko mu Rwanda ari amahoro. Ese amahoro ni ay'u Rwanda gusa cyangwa se n'amahoro yo muri kara karere kose abantu bakeneye? Nibwo rero successivement hajeho za guverinoma zitandukanye n'abaperezida batandukanye muri Congo. Buri muperezida afite style ye y'ubutegetsi kandi afite na agenda ye kandi na za resolution ashaka gufata kugira ngo igihugu cye cyongere kigaruke mu mahoro. Congo ntabwo yigeze kongera kubona amahoro kuva Paul Kagame yaba perezida y'u Rwanda. Rero ubungubu ubutegetsi buriho bwa Felix Tshilombo Tshisekedi bukaba bwarafashe decision yuko iriya conflit yo muri Est igomba kurangira.
muri yo processus rero habaye de rencontre n'ibindi bihugu byo muri kara karere notamment Kenya, Angola, Rwanda, n'Uburundi ndetse n'Uburundi nabwo rero baricaye baraganira kugira ngo barebe ikintu amahoro ashobora kugaruka muri karere ariko umuntu agasanga nk'aho byarananiranye buri gihe cyose iyo haje amasezerano hakabiza ko abantu bakabona ko ntabwo amara igihe kirekire intambara zikagaruka impamvu intambara zigaruka rero ntabwo ari nyinshi kubera ko Kongo nta ingabo cyangwa se atari structure kugira ngo ishobore kudefenda territoire zayo u Rwanda rero rukaba rwaraboneye Kongo muri ubwo buryo kubera ko nta organisation cyangwa se structure ikomeye au niveau politique cyangwa se au niveau ya armée u Rwanda rukaba rwarakomeje muri ubwo buryo rwo gushaka kujuru gutotoro Kongo en même temps nkuko nabivuze hari ibihugu bimwe na bimwe bikoresha u Rwanda kugira ngo bijye muri Kongo kujya bizane amabuye y'agaciro icyo abantu bagomba kumenya nuko colonisation yari ifite technique zayo na za méthode zayo ariko ubu ngubu ntabwo ari za méthode zikorwa cyangwa se zishoborwa kuba an application ubu ngubu méthode zarahindutse ariko l'esprit reste le même Congo rero ikaba ubu ngubu maze kumva yuko ishaka kuba indépendant mu buryo bwa richesse zazo bafite ku butaka bwabo kandi yuko badashobora gukomeza yuko bakorana n'u Rwanda nkuko bakorana ubu ngubu ko u Rwanda rufite imprise ikomeye cyane muri est ya Congo bakaba bashaka kulimita imprise ya y'u Rwanda muri est ya Congo muri yo rero processus nubwo habaye ayo izo zakora avec IAC muri ako karere kugira ngo bashobore kureba ukuntu iramitwe yitwaje intwaro muri karere bashobora guhagarika za operasyon zabo na nuza nuisance izazo muri karere mumba rero les accords zabaye ejo Kinshasa ziri muri yo cadre yuko haza ingabo zo muri karere kugira ngo zifashe Congo kugira ngo bashobore kuvanaho izo iyo mitwe itwaje intwaro bita M23 slash Paul Kagame Kigali donc numva ari muri yo ntuza muri yo cadre Congo iri gushaka kugira ngo ishobore kugarura amahoro muri ko karere kugira ngo rero garure muri amahoro muri ko karere ikeneye aba partenaire kuko iri muri état de faiblesse tubivuge ko bimeze iri muri état de faiblesse surtout au niveau ya armée kwa kuzu ko armée yakozwe après débâcle ya président Mobutu armée ya hisse iba très faible donc hano dukuvuga armée congolaise yahise iba très faible ku buryo armée yongeye kugaruka buzaho yari armée yarizanye na Désiré Nouza Kabila ikaba yari ivanze na bamwe bari baturutse mu Rwanda benshi kandi abenshi bakaba bafite deposition cyangwa se ibyo nakute imyanya ikomeye notamment James Kabarebe wageze aho akaba chef d'état major y'ingabo zo muri Congo rero ibyo influence y'u Rwanda yarakomeje kugeza igihe Felix ahagezeho agatangira gukora ibyo twita déboulement déboulonnement donc habamwe bari bari ibyitso cyangwa se bari bari officiellement ba representa iyo go butegetse bwa Kigali muri za institution na structure ya nuza ya politique yo muri Congo Félix Tshisekedi na gouvernement ye batangiye kuvanamo abo bantu ce qui a causé quand même une nuza navuga perte nini cyane kuri Kigali kugira ngo igire le support bari bafite ikinchasa abenshi bamwe ngo bakaba badafite les manœuvres nyinshi cyane ikinchasa bashobora gukoresha pour
kugira ngo bashire an application inoza les ordres zituruka i Kinshasa. Urumva ko system yose yaba ari system ya sécurité tout autour ya président yaba ari system ya renseignement et yaba ari nous au niveau militaire donc hari za changement hari za arrestations zabaye hari za binakwita mise hors service y'abantu bamwe na bamwe byakozwe kugira ngo Félix Tshisekedi ashobore kugera kuri inivo ashobora gusinya izi za call na bira bihugu bishaka kuza kugira ngo bize kumufasha kugira ngo ire mitwe itwaje intwaro ishobore kuba defaite donc ni muri yo sens mbibona kandi ndumva petit à petit buhoro buhoro Congo iri kugenda sans ntuza précipitation iri kugenda gahoro gahoro ishiraho des structures zishobora kutuma yuko zira noza rebellion ziri muri karakara zishobora guhagarara mukira aho ngaho ariko mwari musoreje hagati aho ngaho n'imirwano nakomeje muri abice n'ubundi byegereye bunagana byegereye umangabo umujyukuri nayo ntago yoroshye cyane nubwo kongwe mu gushaka abaza kubafasha ariko nabo ubwabo urabona ko nabo igisirikare cya Kongo nacyo cyakomeje kugaragaza ko nacyo kihagazeho mu byukuri ariko mu byukuri bakeneye abaturanyi kubera ko ibibazo biva mu baturanyi kandi koko nibyo iyo umuntu uguteza ibibazo ari umuturanyi bisaba abandi baturanyi kugira ngo bakomeze gukumira sino byagumya nka kwa kundi umuntu anyura mu muryango wa ruguru wamwirukanye mu muryango wa ruguru agatungukira mu muryango wa hepfo kandi aho hose utaharindira icyarimwe kandi nk'uko tubizi igihugu cya Congo ni kontina ariko mu by'ukuri dukomeje kubona ko no ku rugamba RDF ntabwo yorohewe icyumweru gishize imirwano ntabwo yari yoroshye kuko amakuru twari dufite nuko n'ubundi uri mupaka wabonagana ugoswe kuko twarimo tubona amakuru ko ingabo za Congo ziri mu bilometero 7 ivuye ibonagana ku mpande zose baragoswe bikwereka ko isaha n'isaha hari ibikomeye bizaba imirwano irakomejemo kandi mu by'ukuri amakuru tuba tuvana no muri RDF nuko bitaboroheye ntabwo borohewe ku buryo harimo n'ibihuha bivuga ko Kagame yabashaka afatanyije na Uganda wa mushuti wiwe wa muhungu wa Museveni babashaka gupushinga M23 igafata umujyi wa Goma ariko tutabona uko bazawufatamo kuko ni umujyi dukeka ko ushobora kurimo hafi miliyoni zingahe z'abaturage akaba ari ikibazo tubona ko kimo gikomeye ariko entre twavuga tuti nubwo bagiye kubona ubundi bufasha buvuye hanze ariko na zirangabo za Congo nazo zarahindutse ntabwo zikiri za zindi amezi agera kuwa tatu narashize bahagaze mu maposisiyo amwe ibyagaragara ko bashoboye guhagarika ingufu za Kagame yari yohereje kandi zikomeye Kagame rwose yari yagiye yiteguye yohereje za special force barwanyi bakomeye rwose bikoresho bikomeye cyane kubera ko yashaka gufata ahantu hato mu gihe gito kugira ngo bapushinge cyangwa basunikire Felix mu mishyikirano bafata iriya bunagana ariko Felix ababere bambati no way nta mishyikirano bakaba barimo bavuga bati wenda dufashe Goma noneho Kinshasa yakwemera imishyikirano ubona ko ariho ruzingiye barashaka ikintu cyose cyatuma bakururira Felix mu mishyikirano aricyo cyabananiye kandi ubona ko na Fides nayo mu byukuri yitwaye ku rugamba neza parapo yuko twe tuzi bajyaga bitwara kera ni iki wayibwira abanyarwanda ko mu byukuri ibi byose tuba tubona bigira ingaruka ku bakongomani ariko no ku banyarwanda hari ingaruka kuko ku rugamba ntabwo ari RDF irasa yonyine na Fardes irabarasa kandi inkomere nawe ipfiramo abari benshi n'imitungo ya rubanda kuko ziriya ntambara nazo turabizi ko zigendemo amafaranga menshi cyane ni iki mwayivugaho bwana Jack Bara urabona u Rwanda na gahugu gatoya na gahugu gadashobora gadafite ubushobozi ubwako rwo gushobora gutena intambara nk'izo ngizo u Rwanda narwo rufite abari kurufasha kandi abari kurufasha n'abafite interi yuko iyo ntambara ikomeza kuba ku
Rwanda ni tremplin ya resource bakeneye kugira ngo za business zabo zikomeze. Rwanda narwo rwashoboye kujya ruyaprovisiona mu byerekeye intwaro. Uziko Bwana François, twumvaga yuko hari intwaro zimwe zanyuraga muri Tanzania, ariko ubu bikaba bisigaye bikomeye kugeza nyire muri Tanzania, ariko ubu tukajya twumva yuko zinyura i Djibouti zikagera muri kara karere. Donc nabo buriya bafite uburyo bari kwitegura izo ntambara, ariko nkuko umaze kubivugaho Congo ya Félix Tshisekedi ntabwo ari kimwe na Congo ya ba Kabila uko yari imeze, kandi ntabwo abakongore b'ubu ngubu bameze nk'aba mbere igihe Muzee na Joseph Kabila bageze ku butegetsi. Kandi ugasanga nk'aho Congo nayo ibiteguye, kandi na biriya bindi bihugu bishaka kuza gufasha Congo abyo urumva ko byiyemeje yuko bagomba kuza kandi bagakora akazi nkuko bagomba kugukora bagakora. Umenye ko muri karakare nubwo bitavugwa cyane, abaperezida benshi burya ntabwo Kagame bamukunda, ntabwo bamukunda na gatoya. Izo ni inkuru zitugeraho kumsa. Ntabwo bamukunda na gatoya kubera amagambo ye. Ntabwo ari umuntu uri kwicisha bugufi, ntabwo ari umuntu uzi kuzana mahoro hagati y'abaturanyi, ntabwo ari gahuza miryango. Donc iwe isura afite muri kara karere ni umuntu wabaye umucancuro ugurisha serivisi ze nkuko bavuga mu gifaransa au plus offrant. Donc akaba ari cyo cyabaye ntuza ye business ye model business ye guhora acuruza abasirikare be kugira ngo bajye hirya no hino bakore batere imvururu mu bindi bihugu. Urumva hari abaperezida benshi burya bidashimisha kandi bari kubibona, kandi nabo bategereje iyo opportunite. Bwana François, iriya ni opportunite nini cyane ku baperezida bamwe kugira ngo bajye gufasha Congo kugira ngo bashobore kumvisha Kagame ibimwe bo badashobora kumwumvisha mu nzira diplomatike. Donc ibyo byo babyitegure, kandi yaba ari abari kumwe nabo, yaba ari bari kumwe nabo, icyo bemeranye ingufu. Burya ni abantu bari kama de cartesien, iyo babonye ko ingufu ibaye hejuru par rapport ya les intérêts, donc biba bikubayeho, bikubaho mu gihe cyangwa ubutu nk'igihe cy'abandi bose basaba imbi na bariya bose. Donc navuga yuko ifu ko abanyarwanda bitegura yuko haramutse bari abantu bamaze kugera muri kara karere, impinduka yo izaza vuba, kuko mbere yo kuza baza bafite icyemezo kandi baza bafite objectif. Muri context nuza ya géopolitique mondiale iri guhinduka, iri très dynamique, hari beaucoup d'enjeux, kandi hari bamwe y'abarabongereza y'abarabanyamerika hari ibintu badashakana no gutaho igihe par rapport ya les efforts bashobora gufunisa muri iyo ntuzo, ko le menaces ziri guturuka ahantu henshi cyane, surtout pour l'Occident, à l'Asie ni ahantu hari très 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 nous a menace ikomeye cyane par rapport à l'Europe. Donc kugira ngo investisse muri ntuza muri zindi za ntuza za gahunda long terme muri kara karere bizaba bigoranye. Donc biriya bihugu bishoboye kugera hariya muri kara karere bigakora akazi nk'uko babyumvikanye muri za ko zasinywe ejo, ndumva u Rwanda ruzaba rusubiye mu mwanya wayo ubwo rufite avant 1990. Donc nibyo abaturage bo muri kara karere cyangwa se abanyarwanda bagomba kwitegura. Donc ikindi nanone ni uko u Rwanda rukomeje kwiyemera, kandi ntabwo ruri kwiyemera kuri capacité ubwayo en tant que igihugu rufite, kwemera kuri par rapport ya soutien zituruka mu Bwongereza, mu Holandi, mu Budage, muri Amerika. Ariko ibyo bintu urabona yuko ari
n'ibintu bihinduka. Ni ibintu bihinduka, bishobora guhinduka ejo mu gitondo, bishobora guhinduka uyu munsi nijoro, ariko hari ikintu kidahinduka, ni frontiere commune nahuza na Congo. Icyo kintu ntabwo kizahinduka, kandi u Rwanda ntago ruzagira izindi za resource rudafite ubungubu. Icyo kintu ntabwo kizahinduka. Donc il faut kubitana en compte kugira ngo ushobore gutegura le futur y'igihugu, kubera ko impinduka yo iri imperatif. Yo iri imperatif, sinduko nabivuga mu Kinyarwanda, impinduka yo izahagera byanze bikunze kandi iri mu nzira, malgré izira za tractation cyangwa se navuga za initiative u Rwanda ruri gufata gauche à droite, rwerekana ko rushobora kwintervena mu bindi bihugu rusho. Wenda na yuko yo sije turuzo kuyigeraho surtout muri Kayo, muri Benin, muri Mozambique. Hari tout un business model iraho iri dessiné kuri ibyo bintu za intervention zose, ku buryo izo za business model zose ntabwo zitena surtout muri iki gihe, ntabwo zishobora gutena long term kugira ngo igihugu nk'u Rwanda rugire ntuza politique iri stable cyangwa se ifite ntuza vision à long term. Donc ubu Kagame byari gukora na waramubishe mu minsi yose ishize, nta plan, nta proposition, nta kintu kishyashya kigitangaza ari kubwira Abanyarwanda. Mwumvishe ko ya vision 2020 ntago akivuga, nta kintu inyariye, nta kintu kirimo, ni vide, ni ensemble vide rwose. Ubwana Jack Bako kiri aho ngaho ngo mu ruzinduko ruzinduko mu byumweru bishize yakoreye mu majyepfo, ageze i Muhanga, Abanyamuhanga bamubwiye bati wazatwubakiye stade rwose, adaciye ku ruhande ati niya Nyanza nemeye ntayo nubatse. Kiriya kintu cyarantunguye. Yawe yawe ntabwo erega hari kintu Abanyarwanda bashobora bagomba kumva, kandi nzi yuko Abanyarwanda bumva vuba kandi ibintu bayibona vuba. Nta kindi kintu Kagame azakora muri kiriya gihugu. Ubu c'est un mercenaire, uri aho ngaho service ya XYZ, ukeneye amafaranga kugira ngo agume ku butegetsi bwe, kandi akaba akeneye ko azakomeza gukanga Abanyarwanda kugira ngo agume ku butegetsi. Naho ubundi ibindi byo bizaterwa n'Abanyarwanda volonte yabo ukuntu bashaka ku ikigirwa igihugu cyabo kiyoborwa. Naho gutegereza yuko Umunyarwanda azasaba ngo Kagame ngo tubakire umuhanda, ngo tubakire stade, tubakire ibitaro, icyo gihe cyararenze. Kagame ntabwo agifite icyo gihe, nkuko twabiganiye ubushize bwana François. Ubu Kagame ari muri pilotage automatique, donc nta buto n'imwe ashobora gukana. Ubu ari kwijyana ko ari kwijyana kugeza igihe yafuruwe imiro nyine byanze bikunze, idashobora kurwanya force apesanteur kugeza igeze kubita hasi. Donc Umunyarwanda uri gusaba Kagame ko akora ikindi kintu atigeze akora ubu ngubu, ni uguta igihe, ahubwo umuzasanga azakomeza. Maze imyaka ibiri cyangwa itatu tubiganira hano kuri za radio, azakomeza abe mu mercenaire nk'uko ameze, kandi muri ubwo mercenaire hahishemo ibintu byinshi cyane. Deja hari ikibazo cy'amafaranga mu gihugu, ni gute agomba kuriporta ntuza za sharge zose za fonctionnement y'agatsiko, za fonctionnement z'agatsiko. Donc akeneye kujya acuruza abasirikare hirya no hino kugira ngo abone utudevize, udufaranga twinjira mu gihugu. Nuko nabisobanurira bwana François. Murakoze cyane bwana Jack Baraka, ndumva rwose byumvikana cyane. Ngira ngo rwose tujye ku ngingo ya kabiri, naho ni ingingo ikomeye cyane. Nge hari igihe nsigayeyo ngira ngo nkanavuga nti agatsiko kari mu mayira abiri, sinzi niba umugani wumva, kari mu mayira abiri rwose, ntibazi icyo gufata n'icyo kureka, kandi mu gihe nibo bahishyize twagiye buri gihe rwose tubabwira tuti mwa bagabo mwe muzarya akaribwa n'akataribwa. Bagize gutya bagiye barihishe, basinya amasezerano yo gutwara ziriya mpunzi ziba zisaba ubuhungiro mu Bwongereza. Intambara irakomeye, barimo bari mu nkiko, kandi bigaragara ko rwose
abahagarariye uburenganzira bwa muntu cyane cyane imiryango mpuzamahanga na zimwe muri za leta bikomeje rwose kubwira Ubwongereza bati u Rwanda ntabwo ari destination nziza ku mpunzi kuko n'abanyarwanda ubwabo nabo gutabarizwa kandi kuko ibyo turanabiza ubwo hari abanyarwanda b'impunzi bari mu Bwongereza leta y'u Rwanda yashaka kugirira nabi Ubwongereza bukababurira bamwe bukaba n'abavana mu Bwongereza bakabajyana muri Amerika kugira ngo batazagwa ku butaka bw'Ubwongereza bigaragara ko ari igihugu wumva ariko mu by'ukuri zari deal za Johnson za Zuria Johnson afatanyije na Kagame bagira ngo birire amafaranga y'aba taxpayers ubundi bicururiza impunzi cyane cyane ko miliyoni ijana mirongo ine z'amayero zari zarangije gusinywa ariko tukaba twabonye umuvugizi w'u Rwanda guverinoma y'u Rwanda Yolanda Macron ayarimo rwose arira asasa imigeri rwose yikunenga ati HCR rwose irimo kuturenganya kuko HCR iyo tuvuze impunzi HCR ihita iba involved HCR yamenyesheje Ubwongereza ko butagomba butakakomye kohereza ziriya mpunzi mu Rwanda kubera ko mu Rwanda nta burenganzira bwa muntu buhaba abantu baricwa abantu barafungwa bambuka bamburwa ibyabo baburirwa ibirengero abantu barahigwa memo bakabasanga mu bihugu byo hanze cyane cyane ko byanabaye mu Bwongereza kugeza ubwo Ubwongereza bubone ngo bamwe mu Banyarwanda bahaba ariko bajya kure HCR itanga n'urugero ati mu Rwanda barica bigeze kwica impunzi 16 zakiziba z'abanyamurenge barimo basaba ngo basubire iwabo abandi bo barafunzemo baraburana ntabwo ari ihuha abandi baburi ibirengero ariko tukaba tubizi neza ko abenshi impamvu Kagame atabashaka ko zira mpunzi z'abanyekongomani zitaha niho ajya kurokirita abana b'abasirikare abenshi yinjiza mu kijepe barabana bagugwe hafi ya bose kijepe kirimo nyibona ko niho ajya ni pepiniyeri barajyana muri za M23 bose ziriya ntambara zo muri Congo yagiye ajya kurokirita muri ziriya nkambi ni iki mwabitubwira ko bwana Jacques Barka ko iki nacyo ari ikibazo gikomeye cyane gikomeje kuzurungatana hariya mu Bwongereza aho abanyamategeko n'imiryango idahagarariye kuri leta bakomeje kutsa igitutu guverinoma y'Ubwongereza iti mwe kujyana mwe kwicisha aba bantu mubajyana mu Rwanda kuko n'abanyarwanda ubwabo bari mu kangaratete ni iki mwabitubwira Murakoze bwana François ubundi organisation sur le plan international ishinzwe iby'impunzi ni HCR iyo impunzi igeze mu gihugu cyasinye amasezerano na HCR ubundi Ministère de l'Intérieur cyangwa se selon igihugu barimo kuba byita ibifatanyije na HCR kugira ngo irebe ibibazo bijyanye n'izo mpunzi kuri ubwo butaka ariko iyo ubonye igihugu gitangiye gufata ibyemezo nta consultation n'imwe bafitanye na HCR icyo gihe ubona ko hari red flag urugero rw'Ubwongereza rero Ubwongereza bufite mu mateka yayo histoire igaragaza yuko nk'igihugu kitwa Australia ni igihugu cyubatswe burya cyari prizo y'Ubwongereza niho Ubwongereza bwoherezaga abaprizonye kugira ngo ntibagume kuri teritwari yabo bakabohereza kure muri Australia nuko Australia yabaye peuple n'abongereza benshi abenshi bari prisonniers donc nkuko nabivuze nubwo technique cyangwa se za methodologie zimwe zagiye zihinduka zo gutreta abantu ariko ya un esprit qui est resté le même bwana François nk'amakuru amwe namwe atugeraho atubwira yuko nk'Ubwongereza kuba rutarashoboye kohereza izo mpunzi mu ndege ngo ariko hari uburyo bari kohereza mu mato
kandi abantu batabizi. Donc bari kubanyuza mu mato hagomba kuba ari amato ari mu muri za Oseya harimo impunzi. Ariko izo mpunzi zifite karakteristike zitameze nk'izindi mpunzi. Abenshi ntaba jeune kandi babagabo. Destination yihe ntago bazi aho bari kugana. Do ibyo bintu ni ibintu qu'il faut vérifier kandi bishobora kuba ari byo kubera ko ubwongereza mu mateka yabo yabo ntabwo ari ubwa mbere babikora. Ikindi nanone nuko u Rwanda rwari rutegereje izo mpunzi. Ese niba ari byo izo mpunzi ziri mu mato ubu ngubu zizagana ziri kugana he? Ese ni zimwe zizakomeza ziri kujya mu Rwanda cyangwa se hari ibindi bihugu biri kujyamo? Ikindi nanone cya kabiri bwana François abantu bashobora kwibazaho ni gute agahugu gatoya mu Rwanda ashobora kohereza abasirikare ahantu hose muri Benin, muri Chad, muri Mozambique kandi tuzi neza yuko u Rwanda nta basirikare ruhagije rufite bashobora kurwana intambara isanzwe. Ese izo mpunzi bari gushaka kuzana mu Rwanda ntabwo ari kugira ngo zize ziranforce imitwe yitwaje intwaro muri kara karere? Kubera iki Afrika igomba gukomeza gusibisa ibintu nk'ibyo ngibyo? Ngenda kubwira yuko de source sure yuko nko muri Congo intambara itangira Kinshasa hari abantu bamwe bafungaga ku rugamba bakabafata bakageza Kinshasa kandi intambara wumva ko iri muri est ariko abo bantu ugasanga nubwo nahantu bahuriye n'abaturage bo muri karakarere ugasanga baravuye mu bindi bihugu. Ese u Rwanda ibyo ruri gukora ruri gukuvura izihe operation? Ese iyo bavuze ngo bohereje abasirikare ijana b'abanyarwanda mu gihugu nka Mozambique, Benin, hehe bose? Ese muri abo bitwa ko ari abanyarwanda bose baba ari abanyarwanda koko? Hagezeho amayeri yo gukoresha u Rwanda yuko bavuga ko ari bo bohereje abasirikare kandi ugasanga nka muri abo basirikare bose atari abanyarwanda ariko bakaba bitwa ko ari abanyarwanda. Ayo mayeri bari gukoresha ubu ngubu kandi u Rwanda rukwa andorsa operasiyo nk'izo ngizo. Niyo bakohereza abasirikare igihumbi muri Benin b'abanyarwanda ntago bahagije, nkubye ko u Rwanda kugera mu bibiza abasirikare ibihumbi bibiri birakomeye b'abanyarwanda birakomeye, ni ikintu gikomeye cyane muri amateka. Ubu turi kuvuga twavuze iby'inkambi ya Kiziba, kubera iki se bagiye gufata impunzi zo muri Kiziba? Erega no muri zo mpunzi zo muri Kiziba harimo abantu tuzi hari muri kara karere k'iwacu. No kubera iki bagiye kubafata ko nta basirikare bahagije bari bafite wo kugira ngo boheze kujya bagiye gukora bira bakore muri Kongo? Ariko uko zahora wumva Kagame avuga ati ngo n'ubu ngewe ntabwo ngo abazungu ntago bantegeka ntago bambwira ibyo ngomba gukora cyangwa iki. Sisteme iracyari ya yindi metodolojino yahindutse. Do ubu ushobora kumva ko ngo hara ni operasiyo y'abanyarwanda iri muri Benin ariko muri aba basirikare ugasanga wenda 60% cyangwa 40% yaba bari kwitwa ari abanyarwanda bahageze atari bo. Ukibaza ese ni iyihe vraiment feeling intérêt u Rwanda rwaba rufite kugira ngo ruvuge ngo ruzakira abo
izo mpunzi zose ngo zize kuri territoire zabo ngo babahe na lojo. Wigeze wumva hari diaspora yavuye muri Canada mu Bubiligi mu Bufaransa muri Amerika ngo babashyire hoteli aho bajya kuba kugira ngo babakire bashobore kwintegra muri ntuza muri sosiyete y'Abanyarwanda. Nicyo kikwereka ko hari ikibazo, hari ikintu abantu bagomba kwibaza. Iyo amafaranga atari involved, iyo hatari izindi ntuza ibyo nakwita dessin, iyo hatari izindi gahunda ziri nyuma y'ibyo ngibyo, urumva ibyo bintu byakorwa gute? Nkubwiye ko u Rwanda nta ntambara n'imwe ishobora kurwana muri karakarere ifashe abasirikare ubwa babo. Ibintu nta bushobozi, nta resource humaine bafite ihagije kugira ngo bashobore guhangana n'u Rwanda kandi bashobore kwasura security na ntuza na par rapport y'u Burundi cyangwa se Tanzania cyangwa se kwasira. No, nta yo bafite. Ubwo bushobozi buri guturuka hehe? Ese abantu bari kubyibazaho? Abantu bari kubyibazaho? Abasirikare babohereje aho hantu hose ni bande babahari? Ni gute urwa kwerki tufata igihugu nka Nigeria gifite miliyoni na miliyoni z'abantu, kwerki atari bo bari kohereza muri izo za gahunda zose, bari kohereza icyo gihugu ibyo u Rwanda kubera ko bazi ko ari rwo rushoboye kwemera iyo cover up? Ibintu biri kuba muri Afrika biteye isoni, biteye isoni. Ariko icyiza muri ibyo byose nuko uko ariko kose ibyo bintu bizakorwa, uko ariko kose ibyo bintu abantu bose bashaka, abaturage bari kubibona kandi ntabwo bifata isegonda kugira ngo bigere aho bigomba kugera kugira ngo abantu bamenye. U Rwanda ntabwo ruzakomeza kubeshya nkuko ruri kubeshya, kandi gahunda bafite abantu bose bamaze kuyimenya. Ibira bihugu byose byo muri karakarere bizi ibyo Kagame arimo. Ariko ifuko tumenye yuko ibyo bintu abaperezida bamwe na bamwe bagomba kubyanga. Ese kudashaka gukora ibyo bintu nibyo niyo mpamvu bishabyarimana? Habyarimana agomba kuba yarapfuye kubera izo mpamvu, akaba ariyo mpamvu bamwishe. Ese ni igiki n'umuntu ubukora ibyo ngibyo yumva ko ibyo bintu bizakomeza kuba gutyo bigakorwa muri ubwo buryo kandi abantu babireba? Iyo ujye muri Mali barakubwira ati ngo twebwe nta kibazo dufite n'Abafaransa, ariko ikibazo dufite ni uko ingabo z'Abafaransa bahurije hano zimaze imyaka icumi kandi iriya mitwe ntawe iri kushe. None n'Abafaransa nabo bavuye muri Mali aho bavuga ko ariho ziri ngo bagiye muri Nigeria, ngo muri Niger, urumva ngo bagiye muri Niger. None bazakomeza gufata abantu nk'ibicucu? Ariko bwana Jack Bagutira, aho ngaho ukomoje ku gihugu cya Mali, mw'iki cyumweru nyine nibwo twabonaga igihugu cya Mali ugihagarariye arimo kurega igihugu cy'u Bufaransa Kongo bagifatanye igihanga ko nubwo ba pretending cyangwa babaga bavuga ko mu gufasha guverinoma kurwanya ibyihebe, ahubwo ngo abafaransa bahindukiraga bagashyira ubufasha ibyihebe abarebere, kuko ngo hari amakuru bafite ko bavanaga amakuru muri mu ngabo za guverinoma bakashyira umwanzi. Bigaragara ko tuma abafaransa bakinaga double jeu kurwana kuri side ya guverinoma, ariko ku rundi ruhande nawe wowe n'ubundi uhereza amakuru n'ibikoresho abarebere. Ibi byo wabitubwiraho iki? Iki ni ikirego kiri open, nawe mbona ndame wagitanga muri UN, muri Security Council. Ni ibintu bikomeye cyane urukomojeho uvuga uti bavuye muri Mali none bagiye muri Benin. Bwana François, kera hari ibihugu bimwe na bimwe
byatinyaga kuvuga ikibazo uko kimeze. Nkubwira bishobora gufata igihe, ariko hari igihe bigeraho bigaturika. Iyo ufashe indege iyo winjiye muri Algeria, iyo winjiye muri Algeria kugira ngo ugere tuvuge Bamako, teritwari yose iriya ni desert. Iriya teritwari yose ni desert. Noneho tekereza imitwe yitwaje intwaro iba muri la désert irwana na gouvernement imyaka icumi, kandi ikarwana na gouvernement ifite intwaro zikomeye, ifite amajipe, igomba kuyaprovisiona en carburant, igomba kuyaprovisiona en telecommunication, ikarwana n'igihugu kiri strukture gifite arme. Mbwira ubushobozi buba buri inyuma y'iyo rebellion, iyo mitwe yitwaje intwaro. Kubera ko ushobora gufata umuntu w'igicucu ukamushyira aho ngaho, logistique iri behind it. Logistique yonyine iri behind it. Chaîne ya approvisionnement ya énergie kugira ngo abo bantu bashobore kwiorganiza iyo myaka yose dans un milieu désertique nkiriye udafite indi puissance iri inyuma yawe kugira ngo ushobore gutena iyo myaka yose, ushobore kubona ibiryo, carburant, telecommunication na moyen de déplacement, kandi atari moyen de déplacement ko ari ama jeep avec leur mitrailleuse, ijeep imwe iri mu ma 120 000 dollars. Urumva ko nta yindi structure ishobora gupermeta yuko izo iyo mitwe yitwaje intwaro itena jusqu'à à présent atari des structures de puissance. Ikindi cya kabiri cya gatatu, Bwana François, nta munsi n'umwe yaba ari muri Conseil ya ONU, yaba ari muri Union Européenne, yaba ari hehe, bigeze bicara ngo batangire gufata les sanctions iyo mitwe yitwaje intwaro kugira barebe d'où vient leur ressource de financement. Kugira bashobore kubafatira des sanctions zikomeye kugira ngo bahagarike. Ariko nk'ubu Urusi turi kubona ukuntu bigenda vuba, Irani turi kubona ukuntu bigenda vuba, Venezuela twabonye ukuntu byagiye vuba, ariko iriya mitwe yose iri muri kara karere ko muri Sahara nta n'umunsi n'umwe twigeze tugira iyo information comme quoi hari somme ihari yo kugira ngo bafate ibyemezo kuri iriya mitwe twaje intwaro iri muri kara karere. Rero kuba Abamaliens batanga raporo muri Nations Unies bati ngo Abafaransa nibo bari kwalimenta ziriya za rebellion, umuswa ari we wese yabanza gufata icyo kirego akakibanza kucyanaliza. Dufite ibibazo Bwana François, dufite ibibazo bikomeye. Nuko umuganga uza kukubwira ngo ari kukuvura ashobora kuba ari n'uwo muganga uri kuza uri gutegura irimbi ryawe. Koma
iyo myaka yose abo bantu bose bashobora gutena muri ako karere. Iki nanone bwana François, icyo gihe wenda byari kera cyane, hari umugabo twari turi kunywa ikawa shokola shu byari muri vere turi muri Europe, twicaye kumva ngo habaye suspension ya Paris Dakar. Donc wa mukino w'imodoka zavaga i Paris kagira i Dakar zitraverse ira desert yose. Ah bon, hein? Ah, suspension Paris-Dakar. Paris-Dakar ni ikintu gikomeye kuri sport. Donc, iyo gouvernement zidafashe des mesures avec les sécurités bafite zo kugira ngo bahagarike abari guperturba ira Paris-Dakar giye bamaze kwivanaho. Nous pouvons quoi harikin nous allons vous permettre yuko de commencer et c'était à long terme. Bwana François, aba François va mazoku irukana muri Mali. Et tu coupes grako il y a des escrocs. Haris a image basanye avec leur drone. Zerekana. Ngo le soldats maliens bari kwantera abantu bari bamaze kwica. Urumva le soldats maliens bamaze kwica abantu le drone zarabafashe, ariko abo basirikare bamaze imyaka igihumbi muri karakare na imagine nimwe bigeze bazana yerekana izo yumitwe yitwara intwaro na les opérations amena muri ko karere zerekana les opérations bari kumena na numusu numwe ubwo ngo abafaransa bibaga makuru mu gisirikare cya Mali bakayashyira iriya mitwe y'ibyihebe ku rugamba. Donc urumva yuko ngewe ikirego cy'abamanye na yifata en considération ngo navuga ko bamari bari ari 100% nuza la vérité ariko nanyi nakwibaza kubera iki babirukanye none bakazana ahubwo les images z'abasirikare b'abamaliya ngo bishe bari kwica abantu bari kubantera ariko imyaka 10 irarenze nta image nimwe satellite abafaransa bigeze bazana byerekana iyo mitwe yitwaje intwaro ibyo iri gukora muri karakare. Ikindi nanone izo imaji bazizanye abamali bamaze kuvuga ko abarusi bamaze kuberekana bo les images zerekana ko aba bafaransa kuntu bari kujya muri ka y'abantu zo ya abateroriste. No urumva ko ubu ya independence twashakaga muri 1960 ntago twayigira. Kubera iki bigomba kumera gutyo? Kubera iki abantu batanyura mu muryango gubakire muri salon murye mu saranganya ibyo mufite bibema? Kubera iki bagomba kumena imiryango, bagomba kumena amadirishya kujya ngo binjire wawe? Kubera iki igihugu nka Benin cyari kiri mu mutekano, igihugu kiri gufata cyari gitangiye ekonomi ya itangiye kuzamuka itangiye kugira iki ngo hari ikibazo honor du Benin? Curieusement abafaransa niho bagiye muri Niger. L'honor du Benin frontière bafite bafitanye na Niger, bafite nanye na Burkina Faso. Ariko wabonye je bundi biri kuba muri Burkina Faso, ukuna Burkina Faso nabo aba Burkina be batangiye kwirukana ntuza aba France. Donc aho bageze ni bibazo, toujours ni bibazo. Aho kina bavuze ati kame nabantu bagomba kwibaza kubera iki igihugu kiri gifite amahoro kiri gitangiye kugira ekonomi yayo kiri gushaka ku developa za secteur nyinshi
mutinye kuzanamo ibibazo. Et puis hakaza n'umuperezida umwe witwa Paul ngo niwe niwe ushinzwe umutekano. Nta mutekano abanyarwanda bafite mu gihugu cyabo, we umutekano ari kujya just to cover up. Kugira ngo muri abo n'igihe cyo mu Rwanda Kigali c'était exactement les mêmes méthodes. Ukagira ngo hari abasirikare bamwe barahunga kandi hinjiyemo n'abandi bantu batazi. Nibyo agiye gukomeza muri Bene ngo bohereje ijana kandi muri iryo jana harimo n'abandi bantu abo bari kuza mu mato cyangwa se bari kuza mu bundi buryo, harimo bo n'abo bantu bagiye gukora de salle de besoin. Ubu hari abantu bari kuva mu Bwongereza batazwi ko bavuye indege byarananiranye ngo bari kuva ngo bari kubashyira mu mato. Kuzana intwaro muri Tanzania bitangiye gutera ubuziri kuva Djibouti. Eske Afrika dushaka kubaka iki? Dushaka iki? Eske bizakomeza gutyo? Igihugu gifite amahoro none mugiye kugitoto. Mozambique hariya hariya hose bari ndahazi na hano hari hari amahoro. Kukibaza abo bantu baturutse hehe, bahageze bate, niki bari gushaka? Tout simplement kubera ko aba Mozambique bavuze ati ngo iyi petrol natwe tugomba kuyibenefisiyaho. Tout simplement nicyo kizanyira nambara hariya hantu muri karakare. Iyi gaze tugomba kuyibenefisiyaho. Hari kompanyi imwe yari iri aho ngaho yabubakiye yongere irenova ka aeroport kabo igakora neza, barangiza baragenda ubu babisigiye abafaransa. Tout simplement ko bavuze ko no natwe abaturage ba hano tugomba kubenefisha human yanuza ya gaz. Intambara iratangiye kandi iriya ntambara yaje tubireba nkuko turi kureba ibyo muri Bene, ibyo muri Kongo. Wenda bavuga ati ngo ntago abantu babiboraga ko bari barabeshye ko ari impunzi ziri gutaha ziri kuza mu Rwanda, ariko ni gute impunzi zaba ziri gutaha mu kindi gihugu hagapfa abaperezida batatu babiri rero n'uwa gatatu? Nuko wenda bavuga ko yapfuye ari indwara imujyanye, ariko mu gutu nawe yapfuye ari mu buhungiro. Kubera iki tugomba toujours kubiba ibyo bintu nk'ibyo ngibyo? Ariko ugasanga kari kugenda kabyejagura handi hose, kari gutanganuza amasomo kuri za Zimbabwe ngo mwe mugomba kure gutye. No, ari kwica Afrika ngo kubera uzi urugero rwa Satani muri nuza muri desert ya Karanjuru. Jesus ahura na Satani, satakamubwira ati ngo simbuka hano, ngo simbuka hano ngo biriya bintu byose uri kubona ngo nzabiguha. Jeze naramureba ati ngo ibintu bya ntabyinkene ko ibyo mfite birampagije. Donc Kagame ameze nk'iyo shitani. Abantu bagomba kureagisa nk'uko Jesus yari yagisa icyo gihe. Il faut pas tomber dans les tentations. Ibihugu nka Bene kije kwangirika. Mozambique hariya uriya mu perezida bari bamaze imyaka manda ya kabiri ukavaho, ashaka numvishe ngo ashaka kwishyira kuri manda ya gatatu. We ubwe mu gihugu cye nta matora haba, nta opposition ihari, nta muntu uvuga. Ngo ariko ukabona ngako kari kwirukanka kajya hirya no hino ngo kajya kuhuriza abasirikare. Ariko Bwana Jack Barack, mu by'ukuri ibindi bihugu byohereza zahabu zikohereza diyama. Kera mu baperezida bamubanjirije boherezaga hanze ikawa n'ibyayi bagateza imbere ubuhinzi n'ubworozi, ariko we yaje kudevelopa indi marishe
afite famu y'abasore b'abana b'abanyarwanda yabonyemo mu by'ukuri akora interisec niko tuzabyita ntaho taniye ndabona nawe yarakopiye bya bigo byo mu Burusiya nawe mu by'ukuri yifitiye ikibonke cya interisec aho ibihugu bifite ibibazo by'umutekano bigomba kuza kumushaka ahubwo mu minsi iri imbere azajya ateza n'ibyo bibazo cyagiye nyuma y'intambara gakeya ndibuka ko batangira kuzana zirya za interisec habanje kubaho ikintu cyo kwibisha intwaro kandi abenshi bari abana b'abasirikare biriwaga biba bari barimo bariya ba Rene Rutagungira bigeze kumva Kagame arira cyane ngo yafungiwe mu Uganda rwose Kagame arira cyane babaye Rene Rutagungira na murumuna we na bya groupe binini cyane byakoreshwaga n'uriya Rwahama nubwo yigeze kwicamo bimwe akabeshya ngo yabifashe bavuye kwiba muri Majerwa ariko bari baribye muri za Economage General hariya mu miliyoni za magana babanje gusa n'abateza umutekano muke mu Rwanda mu cyane cyane muri Kigali biba ibigo bikomeye imiryango ikomeye noneho bapushingira gushaka security kandi bakajya kuyishaka mu kigo cyabo ubu no kuvuga ngo guteza umutekano uri mu record objective ari gukreatinga akazi kawe warangije gutegura bazagakora Ubundi se Kagame atandukanye na Tipotipo? Kagame atandukanye na Bob Denard? Kagame atandukanye n'abandi bantu bose bari bameze neza? Erega igihugu twita u Rwanda ubutegetsi bwa Paul Kagame rubeshejweho na mercenaria. Abantu tuba turi kumva ngo nimba ari Wagner nimba ari hehe umwe bo bari ofisiyeri ari intuza yabo. Ubufaransa kuba badagifite baraba Bob Denard nibyo nkubwira ko les méthodes ont peut-être changé les techniques ont peut-être changé ariko l'esprit reste le même. Donc hari Bob Denard mushyashya abafaransa babonye hariho bitwa Paul Kagame ubu ntabwo strategie muri Occident ubu ngubu niyo kuvuga ngo ntabwo tuzatwohereza abasirikare bacu nta tuzatwohereza abaexpert bacu reka dufate bariya abantu bari hariya abari bo bazaza badukorera akazi nabo bapo ariko nka byenda ku byo gushuka bakazana bakabubaka ngo u Rwanda rwabaye twateye imbere rufite ekonomi rufite ibi ngibi n'ibyo ngo pour umwiru wa telejan ngo na hantu hameze yateye imbere leadership ya Kagame mbwira leadership ubona muri Kagame ni iyi ubu Kagame ajya imbere y'abaturage akavuga discours hari discours wigeze wumva Paul Kagame avuga imbere y'abaturage hari discours hari discours wigeze wumva ngo Kagame yagiye imbere y'abaturage avuze discours avuga ngo iyi ni discours historique izaguma mu mateka y'igihugu ikagira hari discours umwe wumva wigeze wumva Kagame wakubwira ati njyewe nzakwica iki discours ni ubutegetsi bwe uzabukoraho nzamwica niwibeshya nzakwica nzagukubita inyundo nzagira tatu nabi nta kindi nta kindi donc abantu baraje bakora u Rwanda nk'aho ari akantu kubeshya kwa u Rwanda rumeze nka wa mukobwa uri makiye uri bien la yashyizeho nuzi ukabona ari mwiza ariko mu gatondo bwacya mu gatondo bwacya maze ukamureba mu maso icyo gihe rero nubwo umenya uwo mukobwa nimba ari mwiza cyangwa ari mubi kandi buzacya mu Rwanda bizageraho buke izo makiyaje zose baba bashyizeho izo zanuza zose bizageraho bigaragare uwo mukobwa azageraho mu gitondo tumubone bwacye Bwana Jack Barako turabyibuka ngo bazamuka ekonomiya bizamukaho ngo 8% buri mwaka ariko twarabibonye ejo bundi ubwo bajyaga gusaba amafaranga muri Bank Mondi muri World Bank babahaye miliyoni 14 zonyine ni ukuvuga ngo u Rwanda kuri credit ligne de credit babahaye miliyoni 14 zonyine gusa nizo bemerewe bigaragara ko mu bijyanye n'umwenda u Rwanda rugeze ahatukura kandi twabonye bya bigo bireberera abantu investisa mu Bwongereza byaraburiye abantu bo gushora amafaranga mu Rwanda nk'uko yajugunya ibi bintu ubona atari ukwivuguruza u Rwanda rufite iki pour le moment u Rwanda rufite iki pour le moment
Rwanda rufite ikintu kimwe ni système ya mercenariat qui est en place et avec comme manager Paul Kagame. Nous wajya kuguza umuntu hungu utazi PIB y'igihugu uko imeze, utazi kumezira l'import l'export, utazi ko ibyo bafataga muri Congo ntago bagiye bifata nko babishakaga. Uzi ko bafite conflit avec les deux pays frontaliers, yebe trois pays nubwo uri Uganda bushaka kwinjiramo. Ntabwo wajya gutiza amafaranga. Erega niyo mpamvu bita crédit. Crédit vient du mot crédibilité. Ugomba kuba crédible kugira baguhe baguhe inyuma. Ugomba kuba crédible. Est-ce que Rwanda rw'ubu ngubu ni crédible? Au point de vue, il y a nos institutions internationales, il y a le Fonds monétaire international, il y a la Banque mondiale. Kereka kereka bakomeje imikino yabo baba bahoze bakena ba profit batuma Afrika ikomeza kuba pauvre. Nta faranga na rimwe byaturutse muri Banque mondiale cyangwa muri FMI gwakije ntuza Afrika. Ha, nta faranga na rimwe bwana Frost na rimwe. Uzaje kureba les grands bâtiments, imihanda minini ikomeye, des hôpitaux nyinshi ziri muri Afrika. Tout ça a été financé par les Chinois. Tout. Les stades, les rails des trains, tout a été financé par les Chinois. Ngira œuvre imwe iri muri Afrika wavuti ngongo iri sustainable. Banque mondiale cyangwa se FMI ya financeje igitena kugeza n'ubu ngo. Donc hari bintu ndikubwira ko l'Occident ifite ikibazo. Ikibazo l'Occident ifite nuko avec le temps zira système bashyizeho en place ntago zishobora gutena avec l'émergence y'ibihugu et la conscience universelle iri kuvuka kuri planète. Ntago bishoboka. Ça peut pas tenir. Donc na kintu na kimwe niyo bajya gufata inyungu imeze gute bakabaha niyo babaha 1 milliard y'amadolari bakajyana mu Rwanda. Rien ne sortira du Rwanda. Rien. Plus rien ne sortira du Rwanda. Kitigeze gisohoka kugeza n'ubu ngo. Niyo mpamvu bafashe iriya ntuza systeme zabo za mercenariat ko niko kazi kagezweho et puis kugira ngo l'Occident ishobore kuguma kuri niveau iriho nabo bari gukeka yuko nta bundi buryo buhari bwo gukomeza kuguma kuri niveau yabo bariho ni gukomeza gusaba batera imvururu muri Afrika babeshya za operations zimwe na zimwe. Mais jusque quand ni ibintu à long terme ntago bishobora gukontinuer. Yumvise aba politiciens bafite ntuza ubwenge bari mu Bufaransa bari gusobanura ukuntu diplomasi ari ikintu ngombwa muri za relation entre ibihugu kugira ngo ntuza l'économie au niveau mondial cyangwa se ibihugu byose biretrouve muri ntuza muri essor économique yabyo. Hari bamwe batari kubyumva. Zira méthode zose ziri gukorwa ubu ngubu muri Afrika zizaba toujours mise à nu. Gahunda ijyanye abanyarwanda muri Benin nta nuko abanyarwanda batazi le Beninois ce sont les intellectuels. Le Beninois bafite culture comme uzuko ari naho vudu ituruka nabantu bafungutse mu mutwe. Abanyarwanda batangiye gufunguka mu mutwe barashe indege. Yarabumvaga ko isi ari beauté, machin, misozi, tout ça, nubwo batangiye. Beninois bafite une histoire. Les Mozambicains bafite une histoire y'intambara. C'est pas la même chose. Donc, il a aventuré bagiye kwiha muri Benin. Je le souhaite bonne chance.
Murakoze bwana François. Murakoze Bwana Jacques Baraka rwose, timing ibaye nziza, umwanya twari twihaye rwose neza neza birahuriranye. Nagira ngo rwose ufate umwanya iminota mikeya, wowe wafata ijambo ryo gusoza nk'uko bisanzwe. Murakoze bwana François ku kiganiro tugize. Icyo nabwira abari kudukurikira n'abazadukurikira ni uko ntabwo umunyarwanda agomba kwiyemplika kuri ya gahunda ya Paul Kagame. Ntabwo umunyarwanda agomba kuba tujuru igikoresho. Ntabwo agomba koherezwa ahantu hose nk'umucancuro. Abanyarwanda bafite izindi values, bafite izindi ntuza, bashobora kugira izindi gahunda, kandi ibyo aribyo byose bakora bazabikore mu buryo bwazana umutekano, amahoro n'urukundo iwabo mu Rwanda no muri kara karere. Nuko mbibona bwana François, kandi abanyarwanda bakomeze bizere yuko bizageraho buke. Buzageraho buke kandi ndabyizera ko bizaba vuba. Murakoze bwana François. Murakoze cyane bwana Jack Barack, nkuko ubivuze uti buzagera buke, abanyarwanda agomba kubyitegura rwose. Birababaje cyane ko nta mugani ubona n'abanyarwanda amaze kwinjizwa muri za gahunda za Kagame zo gucuruza aba mercenaire, ariko nkuko bajya bavuga ni kwa kundi nyine abanyarwanda baciye umugani ngo usiga urwawe mu rushya ukajya kuzimya urw'abandi. Mu by'ukuri niyo mpamvu mubona ari muri za Cabo Delgado, muri za Centrafrica, ukamubona ngo noneho ngo agiye muri Benin. Mu by'ukuri asize mu Rwanda ubukene bwugarije abanyarwanda, ibibazo byugarije abanyarwanda, adashobora no kubikemura. Abanyarwanda nyarwandakazi, ikiganiro cyacu akaba arangaha gisoherwe rwose. Twongeye dushimire Jack Barack twabonye nawe kuri uyu mugoroba. Ni iby'agaciro ibiganiro bya radiyo umwe n'akadashira naho butaha, kandi rwose tubivanye ku mutima. Mu izina rya radiyo ubumwe twongeye dushimire Jack Barack ku kiganiro cyiza yatugejeho uyu munsi. Murakoze.